Imitungo ya mama na papa uranze urayimaze. Mwese muzibe. None se chéri, wakankubitiye? Uranzi uzi ko nakubise abagabo batanu Chéri, uje byanze kumenyera ndinagutoza. kwinyereza bura. Nkubitira umuntu, nkubitira umuntu. Kagukuragaho ukuntu wa mukobwa we. Ufite umuntu uri mu biti wowe. Kakubitwa nk'akari kajya Wakubise umuntu, wakubise umuntu. Kanyaruha uzibaho ngaho. Uru rugo ntabwo ari agatobero. Hano mufite satani. Ubwo se Bafite mu buki ziba muko ziba ntunyitiranye. Gakobane, Njye nyirangaza ari nta muntu uza kumenyera mu rugo rw'iwacu. Ko rwa runtu burya Nta rufite. soni. Nawe rero ibintu burimo ntabwo Ngo ibiki? Nese urabona aba ngaba atari Umva abakaza? nkubwire ni ngo ndende. Wowe Ici. umva, mbanze ndakubwira. Bakubwire. Umva nyine, njye mbanze nkubwire. Mbanze nkubwire. Nakuririye amavubi. Uraza no mwiyisire, mwiyisire. Undi munsi twabanza tukicinga akazi y'umugore. Ese mujya mwavuga nyine? Kuranza urananiranye, bavuze ukuri koko kaga kabaye twende n'ikoga. Imitungo ya mama na papa uranze urayimaze. Ahubwo Ubu mu nkari byo ahantu kabiri hagurishije wagiye. wanyatse Umva, mu uburenganzira. byo kabiri wagiye. Ngenda njya hehe? Urugamba ntabwo ndukina. Ngenda njya hehe? Paul, reka nkubaze, kuvuka ukavukana n'umusaza na musaza wawe w'igicucu udafite ubwenge, biriya mitungo akaba iturengera ejo hazaza, none uri kugenda ugurisha ujyana mu ndaya, ugurisha ujyana mu ndaya, ariko ubundi ubwo uratekereza cyangwa ubwonko barabudashye? Utangiye Ziriya kumenyera. ndaya wirirwamo ubwonko zarabujyanye. Ndakumenyera, ndakumenyera gute se? Mbure kutavuga. Urabimenyereye ko mvuga mvugishije igihe. Mbure kutavuga. Ninde wiriwe mu Hagarara. buyobozi? Ni Pawa. Ninde wiriwe mu buyobozi? Ni Pawa. Ejo bundi sibwo mudugudu yarakujyanye akuvanye ahangaha. Nzajya mvugisha. Wahanze kenshi. Wahanze kenshi. Utangiye gufata ku nkoni. Ntagifata. Ngewe ngo meze nderebere Iki bisigaye ndebere bikumara ubwonko. imitungo y'iwacu igenda ishira, bumara ubwonko, bumara ubwonko iki? Ubu nica umuntu. Wica umuntu se? Wica umuntu hariho? Ninde wakuvuga ko muri uru Rwanda rwagagamo umuntu agomba kugira ubwoba? Nta soni. Ninde nihe hatashye kuvanga udukobwa? ibintu. Ni muri uru rugo. Nihe hatashye udukobwa? Ni muri uru rugo. Ndewe wigeze ubona hari ibyo ngo Kumenyera ubu ngubu. Numvaga namwikorera neza neza nkahita mupfanyaguza. Ariko kuko nakoze iki? Ababyeyi baragiye baransiga, none nsigaranye na musaza wanjye w'igicucu, ni ukwirirwa nk'ubitagura. Mwana we, mama, mama, ahantu uri kubireba koko ndarushye, ndarushye pe. Imana izamfashe ruriya rukobwa ntiruzagaruka aha ngaha. Ntabwo ujya mvukana n'ibigoryi bimeze nka biriya. Uriya yazandwaza ibihaha pe. Njye kwirebera icyana sha. Ibyo bigo bavuga ngo ubuyobozi ngo ibiki, buzajya buza nabariye. Nze muhamagara ubundi target aba ari target. Oya, ngende njye kumwireba. Ese nka wundi wowe? Mbabarira myambire we ase bite byawe? Urabona umuntu arihuta gutya ngo nyambere. We, ntukazane umuntu mu rukundo ngo nurangiza ngo ugute. Mu rukundo? Ubu se niwe nari nje kureba? None se kutaherukaga kumvugisha, ariko abahungu b'iki gihe babaye. Mwana, umuntu aba ari mu tuntu twinshi. Reka ye. Mbonye utacyimvugisha nanjye ndarekera tu. Reka ye, ntabwo naguhamagara ukanga kunyitaba. Kangahe se wigeze umpamagara? Ariko wajya ureka pfa kuba kubeshya. nkubonye ntarebe. Byone nyine njye nakwihamagara inshuro eshanu zose utanyitaba. Oya, ntacyo, reka tuganire, ndakubonye. Hanyuma n'ubundi. sinzi kwihuta. Ngwino ahubwo. Oya, njye nigire pfira mu gahoromani, hari umuntu nari ngiye Ntarebe kwirebera. tujyane. Kandi nawe ubwo aho wari ugiye ntabwo nari Oya, mazi. twajyana ariko nta Ese kibazo. ko mbona uri kunyigiraho kagozi, waretse nkigendera? Nese ugiye utambeshya? Nyine nari ngiye pfira kureba y'abantu tuziranye. Ope, gusa urabona ameze nk'umuntu ufite amafaranga. Reka, warangije kuvuga se? Kereka niba ari wowe ugiye kunsohokana, byitwa wenda ko unsohokanye. Niba wari unangumiye, reka tuzavugane ubutaha, sibyo se? Nakubonye wari waranze Okay, kunyitaba. njyewe noneho reka dusase waranze inzobe. Mbabarira umbwize, ubundi ushaka kumbwira iki? Basi tuganire, ese ubona nta Ese ubu ntabwo twaganiriye? Ase bite by'uyu Uragira muhungu? turabe Nibwo tuganira se? Bite byawe, ufite ikihe kibazo ubundi? Okay, njye nta kibazo mfite. Hari undi Keretse mukobwa niba hari se icyo hari undi mbonamo mukobwa se wenda. ugiye kureba ngo mbimenye nabyo ra? Umukobwa? Hari undi mukobwa? Ni iyihe mpamvu ituma umpagarika bingana gutya? Uvuze ngo iki? Ntacyo ndi cyo cyane. Uvuze ngo rero ushobora kunyanga. Buriya ngiye kirazira ko dutandukana ari uko napfuye. Bivuze ngo ugiye kunyifatira ku ngufu? Ntabwo bishoboka. Njyewe uzatandukana nanjye ari uko wapfuye. Buriya ariko nubwo cyangwa njye napfuye. Kandi nabwo n'akazimu kanjye nubwo igitsina gabo kitajya kijya kuri RIB, njye Soni. najya kuri Guma RIB. gutyo, Paul. Wibeshye ukagira akantu nkoraho, Soni. ni ukujya mu buyobozi nkishinganisha cyangwa se nkajya kuri RIB. Reka tuganire nta n'iribi. Okay, Sibyo? ndashaka kuvuga amagambo udatinze. Natinze. Uko imashini idoda ikora urabizi, ngo doda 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 doda. Uyu munsi ni njye nawe ariko. Vuga nyine udasoza, Uyu kuko nyine ndi kwihuta. Uyu munsi ni njye nawe. Mu buhe buryo se? Ye, nibwo ndi kubona cyangwa ndarota? Cyari cyanamfatiranye rwose kino gikombe. Manutse hehe? Nabikubwira. Ushinga uzana, ushinga hano, nongeye ushinga barazana. Uburyo se? Reka Yesu, uri icyo uturuka ahubwo wagasa mu gigabo. Ceceka nkubwire. Se bakabyimba ibere rimwe karindagira, mbwira Mbwira wowe. Nabikubwiye. Ari kuza. Padiri kuvuga nawe. Yari ari kuza ngo anyoboza ngo niba ari ngo kwa Matiyasi. Sanze muri Kwa kureba Matiyasi n'akana. njyewe urahambaza se? Njye Yewe birandeba. uyoboza, wowe Wambazaga uyoboza. kwa Matiyasi. Funga Njye umunwa. nshinzwe kuyobora abantu, urabona se njye ndi icyapa kiyobora abantu? Chéri wa Mwese muzibe. None se chéri wakankubitiye? Ari wowe. Uranzi uzi ko nakubise Eh. abagabo batanu n'igice. Yego rwose. Umenyera muri ubwo buryo, urumva? Chéri, Uje sasa kumenyera ndinagutoza, kwinyereza. Nkubitire umuntu, nkubitire umuntu. Utamukuragaho ukuntu wa mukobwa we. Nibakunkubitire n'ubundi wari wanze ko Ibi bintu nigendera. si byavuye mu kabari ubundi mwebwe Ariko muratekereza? wakubise umuntu uri mu biki wowe? Wakubitwa nk'akayira. Wakubise umuntu, wakubise umuntu. Kanyaruha uziba aho ngaho, sasa zose uri kubitera nawe nushinga barazeho. Ubundi baretse nko kwikubitira. Umuhonda, Sha. umuhonda. Chéri, akira mfasha nkwere. Umuhonda. Akira mfasha rino kote. Kubita imbwa ziva mu nzira, kubita ese, kubita, kubita. Nkubise umuntu. Uruntu ruzashobora ibyo mu buriri, kubita. Wambona ese wakubita? Chéri, kubita nawe wamasiwe, kubita. Wamukubise se? Ese wowe wakubise? Wakubise. Ese umugabo ninde wakigoryi? Wakubise umuntu. Uruntu ruzanabarara. Wakubise umuntu. Wino nyine nawe umukubite. Kubita umuntu ariko. Ese waje wowe ahe, kubita wowe, kubita. Ntihagire gatinyuka unankorera. Gutyo gutyo, kubita. Kubitane wowe. Kubita. Nishe inzu yawe. Kubita ariko, kubita. Ubundi nkawe uri umugabo. Uwo ni umugeri urimo kwikirigita ugaseka, uri kunyaruhuha, uri kurebera izuba mu cyago, uri mu biti wamabyiwe. Umva, reka nkubwire. Gutyo ndabona wowe bitazashoboka. Soni, ese uru nguru rwo si urubwa rusa? Ese wowe ntabwo ko nanjye kumukubita umugeri nk'uw'abapolisi koko? Uwo mugeni w'abapolisi wagira ngo ni uruhinja ruri kwiheha. Kugira ngo duce agasuzuguro k'abahungu. Ese ubundi wowe wari uteye uturuka Ariko hehe? ubundi Uri ni uko kuyiyungishwaho. Reka nkubwire njyewe. Ariko wari wambanga. Tubwire uko byagenze, karira, ceceka tubwire. Wari wambangamiye. Ko twahanye gahunda ko tugiye guhura, byagenze gute? Ntabwo murankubita se? Basi mureke byose mbibabwire. Icyagukubise ni gitoya. Ni ukuri, nimureke mbibabwire se. Bwabwasha. Kwe. Basi umva, buri muntu 100,000, 100, 100. Ye. 100 ndemera kuyabaha mwese, 200. Uvuze? 100,000. Kuri ndamuha 150,000, nawe ndaguha 25. Fatiraho, twagiye aho Twagiye. iwanyu ubundi kare. Bamumfashe rino kote. Zana hanze. Basi twese. Mwirirwa kandi mutarica. Uzi ko iri kote nariguze miliyoni? Reka muharire tugende. Rino kote nariguze miliyoni y'amadolari. Iyo ubwo turicara ku gitanda. Reka ngende umukire buriya nuko. Ayo, ufite n'ituza. Iyo bati: "Mwana wanjye Pawa, ni wowe uzankurikiza, ni wowe nzasigira imitungo yanjye, uzashinga inganda, uzagura amazu muri Amerika." Ubundi papa yajyaga avuga ko nzazana nk'abagore 10, none nzanye babiri gusa sha. None nzanye babiri gusa. Urumva nyine ukuntu muzateta mukikira, urumva? Cyane rwose, reka n'ubundi twagukunze kuva kera, nta biriya byose twikirira. Apo, bya 250,000 nongeye handitse. Wow, ni wowe wacu se, umva, ni ukuri kw'Imana. Sha, papa ubundi yarandiye akavuga ati: "Sha, uwo uri umuhungu wanjye, ntabwo uri uwa nyoko kabisa." Rero aya ni amajerekani, ni amabasi. Hano hantu muretse mbereke hano hantu. Bacukura Hano hantu amafaranga. ndashaka kuzahapavoma, nkahashyira amakaro, urumva? Akantu ko gupavoma. Kugira ngo imodoka nyine izajye ibona ahantu iparika. Kuko nitumara kubana hashize wenda nk'icyumweru ubukwe bubaye, nzahita ngura Ariko akamodoka. nitugera mu cyumba nizere ko ari njyewe uri bubanze. Harya ufite permis? Mu bya permis tuvuga ibintu Nyine byunguka. ndagira nzagiye imodoka none umva ibintu Oya, bitangiye tubanze kugira. dupange ibishyashya. Ese permis tuzagira? None se, Permis nta mwana se tubaye permis tugende nawe. baduha amafaranga. Ibindi uduhe byose amafaranga n'ibindi turabiganiraho, tubi sibyo? Ese ko ari kuri sheke? Wowe uri bubanze Nta ariko. kibazo, ariko Ntabwo mbitsa muri banki zo mu Rwanda, nicyo kibazo. Ariko no guhita nkora kuri telefoni nkahamagara umumanager wanjye Oya, uri dupfa hanze. kuyabona mbese. Ubuse hano wapfa Ese kubona? tujya kubivugira mu nzu ko tubona waduparitse hano nk'imodoka? Oya, nyine tubanze dupange n'uburyo turi bubigenze. Ahubwo ndabanza uwuhe? Uramanza. Nta kibazo. Oya, wahise Mubane. Ariko kariya kantu ntimukagarure mutamvanga mu Ariko bajya bavuga bwonko. ngo ibya Yesu ni ku Ibyo murongo. twabisize hariya rero, ubimenye. Ibya Yesu nyine ni ku Ni ku murongo. murongo rero, ngenda imbere. Uri imbere Ni hehe? imbere hano. Kandi Uyu nguyu ureba nanjye urabona ndi hano. None se mpindukiye gutyo uri imbere, nanahindukira gutyo uyu nguyu akaba imbere. Cyane. Nawe rero. Ntabwo tugenda. Tuza kandi we. Ntacyo bitwaye. Mutambukire kwishima. Hey, ngo batambukire kugira gute? Kandi Uru rugo ntabwo ari agatobero. Hano mufite satani. Ubwo se- Bafite ngo buki ziba muko ziba ntunyitiranye njye nyirangazari, nta muntu uza kumenyera mu rugo rw'iwacu. Nta soni. Nawe rero ibintu burimo ntabwo Ni ibiki? Nese urabona Ngibiki? aba ngaba atari Umva abakazana? nkubwire ni ngo ni ibiki? Nimureke gusakuza. Oya, reka Uyu nguyu nkubaze. uyu nguyu ni nuza, ni muramukazi wanyu. Noneho reka nkubaze, uri imfizi y'akarere? Ariko Uri umurenge. Abantu uru nguru rumeze Ni iy'umurenge, mwimvugiramo, mwimvugiramo. Ni iy'akarere, y'umurenge kuryohera abakobwa babiri. Oya, ibyo ntabwo wakobye. Sebo, yo tubwira ko watuzanye kuzimu. None Nabyo kuki tukamenya. ntabwo wari uzi ko ndi hano? Wari uzi ko nagiye wa Ese ko wari warohoshye waragengene ahangaha? Niwe wanyohosheje hano ko ari mu mitungo kwa mama, kwa data. Ntabwo rero izi nshoreke ntazo nshaka aho ngaho, uzijyane mu bihuru. Umva none mbanza ngere. Umva nkubwire, aka gatipe mureba kari Ariko kuba uri umusore ikigore, n'umusaza. uri ikigabo, uri Umva mbanza. Abwize ukuri, uyu nguyu uraza Ugende. Wowe, umva mbanza ngere. Bamubwire. Umva nyine ngere mbanze nkubwire. Umva mbanze nkubwire. Nakuririye Amavubi. Ongera akarindagira. Soni. Ariko ubundi mwebwe mugira ubwonko cy'abana Ongera bagera mukubite, mukubite. Reka filime, mwebwe mugira ubwonko. Mbese ubundi mwamfashije mwebwe muri Baguma bafashe icyo gihe. Mushiki wawe niba dushaka ko tugira abagore. None twebwe turi abashitsi. Muhandaringe, mukubite ave mu nzira twinjire. Ko mfite ikigore, ababyeyi bacu kuba bamara Basi gupfa se ngo bahise wari- ubwenge bwabo bwahise bwajyanye n'ababyeyi bacu kumvikana iki? Nyine nkubwire. Fata zino tereka izi. Ugire mu nzu. Ntabwo mba ahangaha nanjye. Mukubite. Nyine nkubwire. Bakubwire. Ubundi wagira uko Udatuma mbere ku ruhande rubi rwanjye. Ubundi rwagira urubanza. Twarazize we. Udatuma mbere ku ruhande rubi rwanjye. Batinjiye ahangaha. Batinjiye ahangaha. Wowe waza Muje ukagenda. kwirongoza mbese, muje kwirongoza. Muceceke mbanze muhe. Ese iki Mbanze muhe. ikigo nshaka kwikarabira, reka nkarabe ngo ngende ningire meze neza. Mubeho ninjye. Reka karabe mu Meze maso. neza. Ninakora- Ariko muramenyera koko. Kankarabe maso, ceceka wowe. Muramenyera. Rwose mwiyizire, mwiyizire. Undi munsi. Hano habaye. Ese hano habaye? Bareka tukabanza tukicunga akazi y'umugore. Ese mujya mwavuga? Nyine. Twebwe turatereka. Mureke iki kibazo. Hano habaye iki? Mureke nyine bisobanure, mureke mbisobanure. Banza unyumve gato, banza unyumve gato. Mbese wahise nkabanza nkagusobanurira? Buri munsi hano. Akavuyo ariko kitwa ni mu rugo kari kwa data. Ni iwanjye. Ahangaha ni kwa Umudugudu data. ni uwawe. Nareke turongorwe, niba waragumiwe ku bite bya wowe Yego, waretse abandi bana bakishakira, uragira ngo bazamere Banze nkawe. mwumve. Iki kigiye gukurikiraho. Aba bana ni abagore banjye, bari nako bari bashatse, urumva? Yegora. Bari bashatse umugabo. Ku buryo atisha mushiki Nese wawe. gushaka byaraciye. Nese aha ni iwawe. Nese gushaka Nese aha ni byaraciye. iwawe. Njye nari nazanye umugore, urumva? Okay. Nazanye umugore Usibye kandi ko- ikindi Muganga, abagore. ndi umusilamu nyine, sikwemera abagore Banza barindwi. Wababiri wanjye ubundi yari gukora iki? Ehe, ni ukuvuga ngo ufite chérie kutamuzanye. Sifite imyaka y'ubukuru. Genda rero umusaza, uzagenda umusaza. Ntusane nawe. Eh, wewe wewe, muceceke, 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 muceceke. Umva. Icyo kigiye gukurikiraho. Uyu ari kuzira iki? Uyu nguyu arimo arazira. Oya, ashinguke mu muryango, natwe dushinga abari mu muryango. Namwe mwemerewe kwihanira ku buryo amafoto mukamuha. None iyo umuntu azanye akabona.